abyanze rero mbwira ko nari mfite nk'imyaka nk'ibiri Yego. nibwo nagizwe kuba igitambo cy'umuryango ikuzimu ariko nk'igihano papa hanwe cy'uko yanze kumvira sogokuru ngo asigarane bya bintu habaga ibintu nka bitatu bikomeye icya mbere habaga ikintu cyitwa imandwa mu rugo iwanyu mu muryango yabaga kwa sogokuru ubyara papa habagamo ikintu cyitwa imandwa iyo mandwa yabaga ari nk'imana isengwa aho ngaho nubwo buryo rero masengeye andose ariko niba uburozi yarabumpaye nabi niba byaragenze bite biza gushwaganyukamo imbaragasa rero Imbaragasa gute? imbaragasa nk'uko wenda umukristo ukishijwe neza nk'iyagiye gutaha bimenya cyangwa se abyiyumvamo niko nabo bamenya ko bagiye gupfa hanyuma agashaka umwizerwa mu muryango uzashobora gukurikirana ibyo bintu kuko urumva muri icyo gitaramo hanaberagamo icyo bita kugira umuntu umutware w'umuryango ni ukuvuga ngo niho ni ukuvuga mwatoreraga ngo umutware w'umuryango kugira umuntu umutware w'umuryango niwe wasigaranaga ibyo akamenya uko abimanajinga akamenya n'uburyo bakansengera abadayimoni bati iri ni icumbi ryacu ku rufari afite imyaka ibiri habagamo ikintu cyitwa kubandwa kubandwa nabyita ngo ari nko kubatizwa guhabwa amazina y'imandwa iyo nyine wabandwaga wumva wabaga ari umuryi wabaga cyari ikirori cy'umuryango bagateranya umuryango wose hanyuma umuryango ukaza bakicara barangiza bagakora icyo cyitwa kubandwa kubandwa kwari ukubaha amazina ari mu izina ry'imandwa gushimira uburyo wabanye nanjye muri uru rugendo mwami rw'ubuhamya rw'ubuzima bwanjye uburyo wandwanira ukangirira neza kandi impamvu mwami mbizanye kubisangiza bene data ni ukugira ngo nabo bumve ko hari imana ishobora byose bumve ko hari imana ikora bumve ko hari imana yimuriye ahantu umuntu ikamujyana ahandi Jesse ni The Choice Live nje ndi J Mubera ngo hayikaze rero wowe udukurikiye aho waboherereye hose haba mu majyepfo majyaruguru ibirasirazuba iburengera bwaryo ndetse na hano mu mujyi wa Kigali ndetse n'abantu mudukurikira muherereye mu ntara ya gatandatu muri diaspora aho muherereye hari hose niba umeze neza shima imana ko ibintu bimeze neza niba utanameze neza rero wihangane kuko ibintu ntago ariko bizahora ngo hari kurira kwararira umuntu ariko mu gitondo bwacya impundu zikavuga ngende J Mubera imbere yanyu ngo muri kuhabona umugabo reka muhikaze ngo hayikaze murakoze cyane amazina ninde nitwa Egide Mutungirehe Egide Mutungire kutongeye akantu ka evangeliste amazina ndo umukristo ndo umukristo ari ukuntu mbona nimero yawe nabonye yanditseho akantu ka evangeliste n'abantu bakaguhimba cyangwa kariho n'ubundi ku mazina donc urabona iyo umuntu amaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ababaye umubwiriza butumwa ubwo rero evangeliste iriya iva ivuga evangeliste nyine bisobanura umubwiriza butumwa yego hanyuma rero nagira ngo tuganire evangeliste tugiye kuganira ku bijyanye n'ijambo ry'Imana ariko ntago turi buze kwinjira muri Bibiliya cyane ndashaka ko twivugira ku buhamya nabonye ubuhamya bwawe numva bunkozeho ari nayo mpamvu nifuje ko tubusangiza abakurikira The Choice Live kugira ngo nabo bagire icyo bakuramo ndagira ngo utuviri muzi duhere mu bwana bwawe imikurire yawe uko wagiye ukura udusangize ubuzima bwawe kugeza uyu munsi waho tukubona ahangaha ubundi iyo bavuga ubuhamya ni ubuzima bw'umuntu ko yavutse ko yakuze imibereho ye itandukanye n'iy'abandi bantu nibyo byitwa ibyo rero bigenda biba donc icyo nakwita ubuhamya bwanjye bigiye birimo amatsinda cyangwa se ibice bigendanye n'uko nagiye nkura n'uko nabayeho wenda mbere ko ku gice cya mbere mwana nyine uvuka muri famiye y'abana batandatu hanyuma jyewe ndi wa gatanu ababyeyi bose barahari n'abavandimwe barahari ariko mvukira muri famiye navuga ngo idasanzwe famiye idasanzwe famiye yakoreye izindi mana iyo tuvuga ngo gukorera izindi mana ubundi mana ni ikita rusange habaho imana nyinshi imana rero ni ikita rusange hari imana izo bibiliya yita ibigirwamana hakaba n'imana nyamana
ukuvuga ngo rero ibintu bisengwa ni byinshi ibintu abantu bashobora kwita imana ni byinshi bakabisenga ariko navutse mu muryango wakoreye izindi mana ngo nimva gukoreza izindi mana hari indi migenzo babagamo cyangwa se ibindi bintu bizereragamo bakumva ko ari byo byabaho ubuzima bakumva ko ari byo bishobora kubabeshaho so ubwo habaga ibintu nka bitatu bikomeye cya mbere habaga ikintu kitwa imandwa mu rugo iwanyu mu muryango yabaga kwa soko kurubyara papa habagamo ikintu kitwa imandwa iyo mandwa yabaga ari nk'imana isengwa aho ngaho tutararenga aho ngaho mpisengira amatsiko imandwa yabaga ari iki yabaga ari umuntu yabaga ari ikintu cyabaga ari igiki imandwa donc bayifataga nk'imana yabo donc ni spirit ni ikintu kiri spiritual ntabwo ari ikintu kigaragara ni imyuka ni imyuka bizereragamo gutyo bagakora n'ibigenzo ubwo urumva iyo yabaga ari imana yabo ariko arakana abanyarwanda bagira ngo bavuga ngo imana ngo yirirwa ahandi ngo yarangize igataha i Rwanda ariko bakaba n'abo mu idini gatolika idini gatolika ari abantu b'imbere rwose bakomeye mu idini gatolika ariko hirya ku ruhande bakaba bumva ko hari ibindi bintu bishobora kubakiza bishobora no kubabeshaho bakaba aribyo bizereramo bakanabikora mu mandwa rero habagamo ikintu cyitwa kubandwa kubandwa nabyita ngo ari nko kubatizwa guhabwa amazina y'imandwa iyo nyine wabandwaga umva wabaga ari wabaga cyari ikirori cy'umuryango bagateranya umuryango wose hanyuma umuryango ukaza bakicara barangiza bagakora icyo cyitwa kubandwa kubandwa kwari ukubaha amazina ari mu izina ry'imandwa uzabyumva abantu bafite amazina ngo kamandwa donc izina riherwana ndwa ariya ntago yabaga ari amazina yabo bwite buriya ko hari ibyo twigeze kumva ngo binego bya kajumba nawe ngo yari imandwa ibintu nk'ibyo nyine babaga bafite imyizerere imeze gutyo ariko nabyo ibyo biba bigenda bifite inkomoko byabaga bigenda bifite inkomoko nyine kukurumva kuva kera tutari twamenya donc abantu batari basirimuka ngo bamenye ko hari imana wenda yo mu ijuru batari bamenya ibyo ngibyo hari izindi basengaga za ryangombe za donc urumva ni ibintu byahoze ariko bakizera ko nubwo bimeze bityo hari imana yirirwa ahandi ariko ikaza gutaha mu rwanda ariko ntibayizere nk'ifite ubushobozi n'ububasha bwo kubabeshaho bakayizera nk'aho iri aho nyine nawe yifitiye bizinesi ibamo yifite gahunda bagashaka ibyitwa imitsindo imitsindo ni ibintu bishobora kubatsindira amarozi cyangwa se ibindi bintu kugira ngo ubuzima bubashe gukomeza bubashe kubaho ubwo rero icyo cyarahabaga icyo bitaga kubandisha hanyuma bakitwa amazina y'imandwa ikindi cyahabaga habaga ikintu cyitwa guterekera guterekera nabyo ntago mbizi cyane ntago nakunjira amateka yabyo kuko ntago mbizi cyane ariko ibyo nabyo byarahabaga byitwa guterekera cyangwa se imiterekero ibintu nk'ibyo hanyuma bakaba aribyo babamo bakaba ari bwo buzima bwabo ariko ari n'abakristo gaturika b'imbere bakabifatanya byombi rwose b'imbere bakomeye bafite ibintu bashinzwe kwa padiri ariko bakumva ko aho nta myizerere bakumva ko aho ngaho bitabarokora bakumva ko aho bitababeshaho bavuga ngo kugira ngo twivune umwanzi mu buryo bwo kugira ngo atagire uturoga mu buryo bwo kugira ngo donc reka dushyireho ibi bintu biba ari byo bishobora kutubeshaho bakabyizeramo gutyo yego ngira ngo niba numva neza nkurikije n'amateka n'uburyo twagiye twiga amateka buriya guterekera guterekera ni nko ni ukwambaza abakuru niko babyita hari icyo bita abakurambere abakurambere ni ukuvuga ngo biba ari ibintu byagiye bibaho mu bisekuru bitandukanye umwe yapfa akabisigira runaka undi yapfa akabisigira runaka undi yapfa akabisigira runaka gutyo noneho abitwa abakurambere ni ababitangije nyirizina abatangije kiri kimandwa kuko ni cya gisekuruza cyabitangije abo ni babitwa abakurambere ariko bakaba batari batagaragara physically ni spirit ni imyuka bakabihamagara rero kuko ibi iyo tubivuga tubwira n'abantu ko satani afite imbaraga niyo mpamvu tuba tubwira abakristo kugira ngo babe maso mu buryo bwo gusenga satani afite imbaraga mu buryo bwose kuko Pawulo aganira n'itorero rya Efeso igice cya 5:14 yaravuze ngo kuko tudakirana
n'abafite inyama n'amaraso ahubwo dukirana n'imyuka mibi n'abatware n'abafite ubushobozi ariko ngo nta nubwo bafite biro ku isi ngo y'ahantu bo mu ijuru bafite biro yabo ahantu ho mu ijuru urumva rero ni imyuka ifite imbaraga ni imyuka ikora rwose yego ubwo rero urumva nibyo byahabaga nibyo bizereragamo byabaga ari ubuzima bwabo bwa buri munsi bakumva ko batabifite nta kubaho nta buzima mbese hanyuma ibyo bintu ko hari amakuru avuga ko ngo iyo abantu babifite nko mu muryango bagira gutyo ugasanga babikaburiye nko mu mwana umwe cyangwa umuntu waho ngaho hafi mu muryango uvuga ngo hari ikintu cyitwa akarande ibyo bintu birakurikirana nk'uko wenda umukristo ukishijwe neza nk'iyagiye gutaha bimenya cyangwa se abyiyumvamo niko nabo bamenya ko bagiye gupfa hanyuma agashaka umwizerwa mu muryango uzashobora gukurikirana ibyo bintu kuko urumva muri icyo gitaramo hanaberagamo icyo bita kugira umuntu umutware w'umuryango ni ukuvuga ngo niho mwatoreraga umutware w'umuryango kugira umuntu umutware w'umuryango niwe wasigaranaga ibyo akamenya uko abimanajinga akamenya n'uburyo yoruganiza umuryango nyine wundi usigaye rero iyo bagabaga bakoze uwo munsi mukuru wenda nka nyirabyo akumva igihe cye kigeze cyo gupfa nubwo turi hano mu muryango mu bana nabyaye ni we nshima ubupfura ni we nshima imyifatire ntwaye ubutware bw'umuryango kandi nkuraze n'imana zanjye akabivuga gutyo hanyuma akaba yiteguye ko agomba kubisigarana gutyo bakagenda babihererekanya apfuye undi akabisigira undi n'undi agapfa undi akabisigira undi urumva ariko baba kurambere bo baracyariho ya spiriti yo muri bya bisekuru yo iracyariho baba bakiyihamagara ikaza igakora ariko sirakora koko cyangwa ni imyizerere nyine iraho gusa isi y'umwijima irahari kandi ifite imbaraga irakora kuko iyo turebye mu buzima bw'abantu bwa buri munsi tubonamo imikorere icya mbere tubona imikorere y'imana tukabona n'imikorere ya satani kuko nayo iriho bigaragazwa n'imyitwarire y'abantu n'uburyo abantu bakora n'ibyo abantu bavuga n'uko abantu bagenda n'imibereho yabo uburyo abantu babayeho bishushanya cyangwa se bigaragaza uwo bizera cyangwa se aho bizerera yego bamisengera amatsiko natekerezaga ko wenda abantu batunga ibyo bintu mu miryango biba bisa nk'aho ari ubwiru bwa ba nyirabyo naho barabifataga bakabibamurikira nk'abana se ku buryo mwabaga muzi ko ari ibintu bihari nta kubihisha bari proud yabyo ubona ko bari fier yabyo n'ubundi iyo tuvuga umuryango ntabwo ari umuryango wose muri rusange uriya umuryango ugira hari ikintu bavuga mu kinyarwanda ngo nta muryango ubura ikigoryi ni ukuvuga ngo baba baraga ari abana nyine n'ubundi babizerwa kuba bizerwa nshaka kuvuga ni iki ni ukuba babumvira cyangwa ni ukuba babumvira bagendera mu nzira bashaka ko banyuramo hanyuma abo ngabo rero nibo igihe cyashoboraga kugera hanyuma bakabinjiza muri ibyo bintu kubera ko babumvira babyumva bagafate kugira ngo noneho muba bacu banyabyo reka tunababatize tubahe ayo mazina muri ibyo ngibyo ntabwo ari abantu bose n'ubundi ni abantu bo mu muryango bamwe na bamwe ariko bagaragara ko bumvira ibyo bintu kuko habaga harimo n'iterabwoba rimwe na rimwe rivuga ngo nudakora ibyo abakurambere bagusaba urapfa urahura n'ibibazo uragira gute hakaba hari iterabwoba rimeze gutyo rya satani abantu bagahabuka bakamera nk'abagiye muri ibyo bintu ariko umutima wabo utabishatse utabikunze ariko kubera agahato n'iterabwoba kandi kuko bumva nyine ko ariho imyizerere ariho kurokoka kuri bagapfa kubijyamo gutyo none se ikibazo cy'amatsiko mu by'ukuri abo bakurambere hari ibyo babaga bategetse koko babaga babisabye hari ibyo abakurambere bategeka bigendanye n'ibitambo bigendanye n'ibyo birori rimwe na rimwe n'abakurambere baba babitegetse bavuga ati igihe kirageze cyo kubandisha cyangwa se cyo kubana wigeze witabira ikirori na kimwe mu muryango wawe muri ibyo birori ntabwo ibyo niba data babaga ari ba data bahari ariko mbiziho kuko byangizeho ingaruka byakugizeho ingaruka zimeze zitera mbiziho kuko byangizeho ingaruka kuko ni ibintu bikurikirana hari ikintu cyitwa akarande cyangwa se karande bikurikirana mu ndimi z'amahanga babyita ngo ni eriditeri birakurikirana rero bigenda bityo nanjye rero hari ingaruka byangizeho hanyuma nza kwicaza ababyeyi ndababaza turaganira bambwira nyine byinshi bamvira imuzini muzingo barambwira ariko nabo ntabwo bari bazi ariko nyuma y'aho nakirijwe nkaza kwegera imana namenye byinshi kurushaho
by'umwihariko byo muri ubwo bwami bwa Satani n'imikorere ye ariko ngira nibyo nanamenya n'ibigendanye n'umuryango wanjye nyine reka wenda tube turetse kwihuta ngo dukizwe reka tube turetse gukizwa uti byangizeho ingaruka ingaruka byakugizeho n'izi donc urumva biriya bintu hari ibintu bibamo hari byitwa ibitambo yego byitwa gutamba ibitambo no kuvuga ngo kandi ibitambo byemera ni ibitambo by'amaraso urumva ntago uwo muhango wabaho gutyo gusa mwisi y'abadayimoni nta gitambo cyatambwe oya ahubwo hari ibitambo byatambwaga ibitambo by'inka se ibitambo donc no kuvuga ngo hari amaraso nyine yagomba kumeneka kubwo ibyo bintu kandi izo spiriti zikaba zifite n'icyumba cyangwa se mu kinyarwanda ravangwa ni indaro babyita uruhimbi hari indaro ni inzu yabyo muri rusange ariko imbere aho babiteguraho bibiri bahita ku ruhimbi donc bikagira rero bakagira aho babihamagarira bakagira uburyo banabigabura bibingo biranagaburirwa nubwo ari spiriti ariko ubasha bifite babashyiramo inzoga bikanywa bagashyiramo ibyo kurya bikazinywa nyakuzinywa se cyangwa bakimajina ko zabyanywe donc ntabwo ndishuwa neza kuko ntabwo nigeze njyamo kureba ariko bavuga ko ngo hari inzoga runaka imandwa yategetse igomba kugera nyine igomba kubihari kandi rukaba ari urwagwa rw'umwimerere rw'indakamirwa rwiza bagashyira mu gacuma bagatereka hariya hanyuma bakavuga ngo niba wenda babaze nk'inka cyangwa iki bakavuga ngo inyama runaka barazijyana bazishyira imandwe ntabwo ndi shuwa neza niba koko imandwa zabiryaga ariko ikibazo cyo nuko hariho uruhimbi rwabyo hakabaho n'indaro yabyo ubwo ntiwasanga ababijyanaga ariwo babyiriraga bakavuga ko babihaye imandwa nabo ntabwo nshuwa neza ariko nabyo byashoboka kuko ntabwo bibaza ukuntu nyine ibintu biri spirit biza kurya bikanywa ariko igice gito ndabyemera kuko ingaruka zabyo nyine zangezeho kuba binywaho biranywa ariko kuba birya ntabwo ndishoboka uracyabikemanga ku bijyanye no kurya hanyuma wakomeje kwitsa ku kantu ngo byakugizeho ingaruka ariko ntabwo uri kudusobanura neza ingaruka byakugizeho n'ingaruka ki ni ingaruka ndende ntabwo ari ibintu navuga bitoye ni ibintu birebire oya ntacyo rwose isanzure byafashe imyaka myinshi isanzure cikabutura utunyuriremo muri make so urumva igihe kimwe umuryango warateranye hanyuma mare guterana papa sogokuru byara papa ashaka kumugira umutware w'umuryango agira papa umutware w'umuryango hanyuma ngo anasigarane za mana n'imikorere yazo so papa rero ariko akaba umuntu kubera ko yari umuntu wumvira cyane yari umuntu umvira ababyeyi cyane kuko ndibuka ko yigeze no kumubuza kwiga ngo ajye mu nka kuko menya ubwenge nde nk'akana k'imyaka itanu gutyo nubwo sogokuru atarakiri ariko kwa sogokuru aho yabaga habaga inka nyinshi kandi bakavuga yuko zashize ngo kwa sogokuru habaga inka nyinshi ni ukuvuga ngo utangira kumenya ubwenge ku myaka itanu wahabonaga inka nyinshi ariko ukumva amakuru avuga ko ngo inka zarashize sogokuru aho ngaho ariko zarahabaga nyinshi koko pepe rero sogokuru ubwo ariwe byara papa nyiraza kumuvana mu ishuri aramubwira ngo najye kuragira inka be mu nka nyine aragira inka papa rero aba mu nka igihe kirekire aba mu nka nuko ubwo rero igihe kiragera arakura aramwumvira aranashaka hanyuma igihe kiza kubaho rero inama iraterana gutyo kugira ngo papa bamugire umutware w'umuryango kuko hari ubwo sogokuru yumvaga ko agiye gupfa simbizi hanyuma kugira ngo umutware w'umuryango noneho asigarane n'izo mana yego asigarane n'izo mana ze hanyuma rero biza kugenda bite papa arabyanga aravuga ati ibyo ntabwo nabishobora muzehe naragukoreye narakumviye ntabwo ukwiye kumpemba kuba muri ibi bintu ntabwo nabishobora rwose mbese arabyanga abyanze rero mbwira ko nari mfite nk'imyaka nk'ibiri yego nibwo nagizwe kuba igitambo cy'umuryango ikuzimu ariko nk'igihano papa hanwe cy'uko yanze kumvira sogokuru ngo asigarane bya bintu hanyuma bwa butunzi bwose arabufata arangije abumpunikamo abuguhunikamo sogokuru wawe niba yararebye akabona ntaho kwizerwa wenda uhasigaye yabiha arabifata angira nk'igicumbi cyabyo
abari wabishyira abinshyiramo ndi umwana w'imyaka ibiri hanyuma bimbamo igihe kiragera soko kurarapfa ubuzima burakomeza hanyuma rero imikurire yanjye naho nkubwira ngo byangizaho ingaruka ikomeye urumva papa muzingira ubwenge yari umuntu ugira igitsure cyinshi ari umuntu ugira igitsure cyinshi udakunda amafuti kandi bitewe n'ubuzima icyo gihe twari tunarimo bwari bubi byasabaga yuko nyine twumvira ababyeyi kugira ngo tutagira amakosa runaka dukora yego tukaba duhaye urwaho umuryango rwo kugira ibyo bavuga kuko nubwo byari bimeze bityo na amateka maremare igihe cyaje kugera mu rugo barakena bari bafite ibintu birashira bagera ku rwego rwo kujya guhingira n'ibyo kurya ubwo si ukubera ko yasuzuguye muzehe urumva icyabayeho nabyo ntekereza ko bifitemo uruhare kuko nago we ngo iriya myuka irakora ariko sogokuru yari afite ibintu by'amasambu binini noneho murumuna we wahasigaye muri urwo rugo banga kugabana atarakura kugira ngo atazakura akavuga ngo baramuryambishye yego barategereza arakura afata ibice binini by'ubutaka amera nk'ubyikubiye uwo muri mutoya uwo muhungu mutoya kuko yari umuhungu w'umunyamahane menshi disipurine y'abagari nkeye hanyuma baramureka bakajya bahinga udusigaye ariko barindiriye ko akura akanashaka kugira ngo hanyuma babone uko bagabane so rero imyaka irashira ariko turakena mu rugo barakena kuko ndi umwana mutoya najyaga mbona urumva ni mu cyaro nyine ariko ingo zo mu cyaro hari abo bavuga ngo ni abakungu abakungu ni ukuvuga ngo bashobora kweza ibishyimbo hari ibindi by'ibigugu nk'ibyo mu mwaka umwe cyangwa imyaka ibiri ishize byari bikiri aho ngaho n'ibindi bikaba bihasanga noneho ugasanga imyumbati mu murima ni byinshi ibijumba ni byinshi urwo rugo rero ngo mu cyaro abakungu ntacyo rubuze cyo kurya nyine haba hari n'inka bita abakungu jumba haba hari n'inka bakabona amata sava ubuzima bugakomeza ibyo gusirimuka byo ntubibabaze ntabyo bazi ariko badashonje ubwo ntabwo baba bakennye yego nuko rero byari bimeze ariko ibintu biza kuza gushira birashira pe bahinga ntibeze n'utwo turima tubari basigaranye bagira mbese biragenda ibintu biranga hanyuma tubaho mu buzima bubi rero kuko muri ubwo buzima bubi nibwo papa yahisemo kujya dushyiraho igitsure cyane kugira ngo tutaziba hanyuma ejo bikaba ikindi gitutsi kandi ubwo ngubwo tubaho muri ubwo buzima bubi tugashaka kurya ibidashoboka no kuburara bikaba byanashoboka tubaho muri ubwo buzima ariko nkaba ndi umwana kuko byambagamo nkaba ndi umwana ufite imyumvire mibi w'umunyamafuti kandi w'umunyamahane menshi kuko najyaga ndwana cyane nkakomeretsanya najyaga nubahuka abantu bakuru kandi nari umwana utumva ushobora kuvoma mu gitondo nkaza nimugoroba nagiye gukina imipira ushobora no kuntuma gutashya nkagenda sinanagaruka nkazaza ejo nari umwana utumva koko udashobotse mu buryo bwose ubona amafuti menshi papa rero akankubita cyane kubera ayo mafuti ariko yari umuntu udahanira ko washobora gukora ikosa akakubika n'ejo gakora irinda akakwihorera ariko nko ku munsi umwe bikazazamurwa n'akantu gato akagukubita akagutibagura nishaka mwinshi akagutonora ibi byanyabyo nta maboko runaka ariko mu gukiza rwose ubwo wamwitambikagamo yitaga kureka akamwataka kuko mama yakubiswe kenshi kubera akavuga turangicira umwana akaba aramuretse akaba amugiyeho urumva kubera ko numvaga nabi kandi papa nyine kubera uwo mu ruho no kora abyuka dukorera nta kintu abona n'umujinya rimwe na rimwe nuko bikagenda bityo ndi umwana utumvira ibyo rero mera nk'umuntu ubikuranye meze gutyo mu myaka ibiri itatu ine itanu itandatu icumi gutyo igihe kiragera mu myaka irindwi njya ku ishuri gutangira muri pirimeri za garidiyene ntabwo zabagaho icyo gihe nyuma njya gutangira muri pirimeri ngira ubwenge ndi umwana nyine ndumva ushaka kwiga ariko ndiga na pirimeri ndayirangiza ariko ubwo hari utundi tuntu nyine sinzi nifuza ko tubishyira mu bice kugira ngo binyorohere kuko ni birebire wowe ntacyo wajya uturazaho tuzongera tuganire n'ubundi kuko ubuhamya bwawe ni burebure ariko utwo tuntu uba wibutse wajya udukiramo kuko hagati aho ndibuka ko niga mu wa kane muri pirimeri banjyanye kwa masenge ubwo ni mushiki wa papa
kujya muvomera amazi kuko yarabyaye abahungu batatu bose babaga inaha muri Kigali nta wundi muntu hari njyayo kujya nigambayo ariko mu buryo bwo kumufasha kuvoma amazi n'utundi turimo aho ngaho rero nubwo niyumvaga nabi ariko icyo nitumye naragikoraga niba mvuze ngo ikinkirimo barabikoraga niba ntakirimo bwo sinkirimo nka umwana w'umunyamurava ukunda gukora nyine noneho rero niba arabonye nkunda gukora ashaka no kugera gutarabata iki cyana washaka nk'uburozi nkagiha nkagihunika nkakibuzubwenge kikaba hano kikayakimfasha imirimo nubwo buryo rero masenge yandoze ariko niba uburozi yarabumpaye nabi niba byaragenze bite biza gushwaganyukamo imbaragasa rero imbaragasa gute imbaragasa imbaragasa narwaye imbaragasa ku rwego rukomeye byaje kuza kuvamo ibyo bintu yampaye byaje kuza kuvamo imbaragasa ahantu hose imbaragasa mu birenge mu to amavunja amavunja okay imbaragasa amavunja naje kuza kurwara amavunja ku buryo bukomeye ku rwego rukomeye hanyuma noneho yarangiza akansiga amavuta y'ingurube none amavuta y'ingurube rero akazorora kuko ndabyibuka akazorora akazorora nyine zigakomeza zikinjira zikajya zigenda aho ziri n'ubundi hinjiramo n'izindi hinjiramo n'izindi kuko hari igihe cyageze hari ibintu bitaguhandura ubu yakugiyemo ukaba ushobora kuyihandura ukayikuramo nari ndenze uruhanduriro ntabwo bashobora kumpandura ngo bikunde ahubwo baguraga inzembe nshyashya bagakata barangiza bakankandagiza mu gisogorori cy'ingurube kiraryana cyane igisogorori sinzi niba ubyumva n'amaganga igisogorori ndikucyumva nari nzi cy'inka ariko ubwo n'ingurube kuko nabonye ahantu borora ingurube ndacyumva ndi umunyarwanda nanjye babonera umuzirimu cyane rero urumva mbaba ahantu hameze hatyo ndwara imbaragasa ku rwego rukomeye kuko ndabyibuka njyewe nagiraga imbaragasa mu rutoki rumwe uburyo nshobora kurugukubita ukava imyuna bajyabona nk'imfunguzo ijana bagukubise wagiraga nubwo ngo wari ufite amavunja mu rutoki rumwe kuko nshaka kugukubita gutya mu mutwe bajyabona nk'imfunguzo 300 bagukubise mu mutwe ukava imyuna zaragiye ziritsindagira noneho zikagira ubwo zigenda zomoka inzara ntazabagamo zari zarakutse zarashizeho mbese nararwaye imbaragasa ku rwego rukomeye ariko zishingiye nyine kuri ibyo bintu by'amarozi n'ubundi ndahaguma igihe kimwe rero mama aza kundeba areba ukuntu nabaye arababara ararira arantwara nibwo banjyanaga mu rugo bakajya bagura inzembe bakamboha barangiza bakazirika amaguru ntabwo bashobora kuguhandura batakoboshye yego oya hanyuma barangiza bagakata barangiza bagakata bakanshyira mu gisogorore mbese cyari ibintu biryana cyane mbaho ngaho rero urumva nize kuva mu wa gatanu muri primaire nari nzirwaye wa gatandatu muri primaire kuko urumva iyo umwana arwaye imbaragasa urumva nta n'udukweto dufunze twagiraga byabaga ari ibya bodaboda umuntu akagenda azambaye wagira ngo ntizimukwira yanga kugaragaza amano imbere ko arimo imbaragasa noneho rimwe rero abanyeshuri barangiza bakanzomera batekirwaye imbaragasa hanyuma rimwe baza kunjyana muri staff kwa diregiteri diregiteri yavuga ati kuramo izo ntuze ankuramo n'imyenda yo hejuru asanga narashize n'imbaragasa gusa asanga urwaye n'amavunja ku mubiri se naho yari yaragiyeho mu nkokora hose zari ziri none harangije kajya kandagira yari umuntu utari mwiza nawe yakandagira zikamenagurikira mu mano ndarababara cyane hanyuma akamfukamisha igihe kimwe rero ategura itimu y'abanyeshuri batanu bagura ibikwasi bagura inshinge bagura inzembe arampamagara mu biro abate ni mu muhandure abahungu baranyitondera barampandura ndatonyagura ku mubiri wose hari umuti bajya basiga ku bisebe ugakira bigakira umuti w'ifu w'umweru w'umweru ubwo bimwe bashyira mu bishyimbo ubwo si dedeti aharira birashoboka aho by'umweru bashyira ku bisebe nibyo bita karifuma birashoboka uwo muti icyo gihe niwo banshyiriyeho bagenda banyanyagiza ahantu hose gukandagira se ntibyashobokaga icyo gihe natashye bampetse mu mugongo niyenda waguhetse bamamagaye mama nyine aza kuntwara ku ishuri aravuze ati ngwino utware umuhungu wawe ngwino utware umuhungu wawe icyo gihe bahita bambwira bati genda uzabanza ukiri imbaragasa uzabone kugaruka ku ishuri kuko nazikize niga mu wa kabiri muri segonderi ni ukuvuga ngo wagiye no muri segonderi ukizirwaye ibirenge biratamba byaratambamye mbese ariko
turashimira imana yatugiriye neza oya biragaragara ko yakoze imirimo ikomeye cyane uyu munsi umuntu akureba mu gatisi congo rwose uri umusirimu cyane biragaragara ntabwo umuntu yakeka ko wanyuze mu buzima nk'ubwo ngubwo ariko nyine buri muntu abafite ubuzima bwe abafite ahashize he nyine ashobora gusangiza ibyo nakubwiraga buri muntu wese agira ahashize he kandi ubuzima bwose ubuzima ni ishuri ubuzima ni ishuri byenda bihinduka uko bwije nuko bukeye umuntu ava hamwe akagera ahandi kandi buriya ni kidukomerezaho tujya nuko twibuka aho tuva twibuka aho tuva ukuntu hari habi tugira imbaraga zaho tujya tukaharwanira kugira ngo tuhagere so cyo baranahana mu rugo ndiga mu wa kane mu wa gatanu icyo gihe ndakora ariko sinagira amahirwe yo kujya muri interna yo gutsindira amanota ajya muri interna n'ubundi ngaruka aho kuresi kuko aho nigaga hari primaire hakaba na esi hanyuma ndayihiga ndibuka ko nazikiza niga mu wa kabiri muri secondaire ariko nkaba ndi umwana ugerageza mu ishuri ugira amanota ukurikira ariko ngira imico mibi ngira amafuti menshi ngira amanyanga akomeye ariko donc ubuzima bwanjye butarahinduka bwari bumeze nk'ubwihariye cyane butandukanye n'ubw'abandi bana bose tuvukana nabo bavase ko runaka yitonda ko mukuru wawe yitonda ko muri umuntu wawe yitonda kuki wowe umeze gutya nari umuntu nyine usa n'uwananiranye papa kankubita cyane kuko ndibuka yari hari inkoni yabaga ahantu ku rugo ntabwo nzabyibagirwa yari ifite n'izina yari yarayise ngo ni ruhonda ibirogo ryo iba ahantu yari inkoni nziza y'umuvumu imeze neza y'indambure ubwo nabaga nzi ko nta minsi ibiri yashira ntayikubiswe kuko nakubiswe inkoni nyinshi aya n'igihe nkakuriye umuntu mu buzima akora ibintu by'imbaraga nyinshi numva nyine hari ukuntu umubiri bigenza ariko nkamenya ko inkomoko ari aho ngaho byavuye kuko papa nyine wajya gukora amakosa yagukubita ntiyajyaga yita ngo akubise mu maso ngo akubise hehe ubwo agukubita wibirandura aho inkoni ifashe naho hari ibintu bajya bavuga ngo kudiha yarakudiha hari ibintu rero hari ukuntu kera bagiraga bakubitaga abana bakuryamisha bakakwambura ubusa ku kibuno bakajya basukaho utuzi bakagutsiga kora koko biraryana ku rwego rukomeye ariko aho hose nubwo ntari nzi imana ariko urumva ko yahandindiye muri ubwo buzima bumeze butyo ndi umwana mubi w'ikirara utumva ameze gutyo aka kantu kataranyisoba uvuze ko waje gukira amavunja uwiga mu wa kabiri secondaire mama wawe aza kugukura kwa nyogosenge ko nyogosenge ari we wari warakugize gutyo ashaka kuguhurika kugira ngo akugumishe aho ngaho ukomeze umukorere nta kibazo bigeze bagirana urumva kuvayo ntago ahubwo ndatekereza ko nyuma yaho maze kuzikira nasubiyeyo ujya kumwiyereka niga mu wa gatanu muri primaire ndumva gutyo mu wa gatandatu nasubiyeyo ariko sinatinzeyo kuko ibyo ndabyibuka niho nakomejwe mba muri gatulika n'abo bahungu be nibo banzaniye imyenda n'inkweto ariko hashize nk'icyumweru nkomejwe bagira amakimbirane n'umugabo we hanyuma barabatandukanya umwe bamuhahe n'undi bamuhahe hanyuma nuko nahise mpava noneho icyo gihe wabaga kwa nyogosenge afite n'umugabo ariko baza gushwana babagabanya inzu n'ibintu hanyuma ndangije mama aravuga ati taha rero ujya mu rugo ntago waba mu rugo rurimo abantu badahuje nuko navuyeyo ariko n'ubundi zitari zakira agenda bampandura bagira gute urumva abana bo mu cyaro hari n'igihe umuntu ashobora kumara n'ukwezi atoze umuntu hari igihe cyageze umuntu akajya yoga agiye koga agiye ku ishuri kandi nabwo koga ni mu maso ni mu mutwe n'ibirenge gucira hano hasi ku birenge gusa ubundi ahandi umuntu agashaka amaze nk'amezi atandatu atari yuhagirwa umwanda wabaga ari mwinshi ariko imana yagize neza mu by'ukuri imana yagize neza ubwo rero aho nibwo niga mu wa kabiri muri secondaire imbaragasa zaje gukira ariko ibirenge byabo aratambamye igihe kigenda kigera ibirenge nabyo bigenda bisubira ku murongo gake gake bisubira ku murongo igihe cyarageze bisubira kuri gahunda ariko n'ubundi nubwo naba niga nubwo nigaga nubwo nabaga ameze gutyo ariko n'ubundi ya mico nyine yari igikomeje umwana mwiza n'ubundi nkaba nyifite nkaba ngira gute nuko ubwo nibwo naje kuza kurangiza aho hantu muri turonkome noneho ndatsinda
bama kwiga mu kigo kimwe kiri hano mu Bugesera ariko sinabona ubushobozi twa dufite ubushobozi bukeya mu byukuri sinabona ubushobozi bwo kujyayo cyo gihe mukuru wanjye yari ahantu yigisha ari umwarimu kubera ko section bari bampaye niyo yigishagamo bavuga ati genda ubane na mukuru wawe wige kuri icyo kigo hari mu cyari ko ntago hari hafi hari ahantu umuntu atega nka moto agatanga nk'ibihumbi bibiri urumva ntago nari kwiga ntaha hari ntago byari gukunda nkajyaho nkajya mbana na mukuru wanjye nigaho ngaho ariko nahize igihembwe kimwe mbona umushinga undihira icyo gihe ndangije njyaho kwigayo kuri icyo kigo mu wa kane ariko ubwo urumva nagiyeyo kwigayo mu wa kane igihembwe cya kabiri nigaho n'igihembwe cya gatatu ndimuka njya mu wa gatanu igihembwe cya mbere mu gihembwe cya kabiri rero naho habaye ibibazo bikomeye byagenze bite rero habaye ibibazo bikomeye bya bintu bimaze igihe kinini bimwe byo mu myaka ibiri bimwe byo kuva mu myaka ibiri nibwo byashwaganyutse wiga mu wa gatanu segonderi mu gihembwe cya kabiri naho byashwaganyutse ku rwego rukomeye noneho bigimbire imikorere yabyo iragaragara cyane ku rwego rukomeye ijya ku karubanda igihe kimwe twari twicaye muri classe muri etide ya nimugoroba numva ndakonje bidasanzwe kandi nari umuntu udakunda kwifubika utajya ukunda kwifubika numva ndakonje bidasanzwe se ibi ni ibiki kuki nkonje gutya kuki meze gutya na ku mupira umwana wari undi imbere wari wambaye mu bitugu ndawumwaka ndawambara numva imbeho yanze gushira noneho dedoro twariganaga yari inshuti yanjye mpamvu ni merewe nabi wampa urufunguzo gafunguzo nkajya gukinga hanyuma ncungana na animateri ko atambona ndangije njya kuryama ariko ngo mpagere natakwa n'ikintu cyitwa gutitira cyangwa gutengurwa ngira imbeho nyinshi ndatitira nkajya nkomanganya n'amenyo ariko nkumva ntago imeze nk'imbeho iri isanzwe nkumva imeze nk'imbeho idasanzwe utekereze ko nafashe n'andi makuvurori yari ari aho ngaho y'abandi bana nkayiyorosa nambaye n'amajampa n'amatiriningi n'amasogisi biranga gushyuha mbaho ngaho ndatengurwa igihe kiza kuza kugera bana baza kuza gutaha baza kuryama basanga ameze gutyo nararaga ku gitanda cyo hejuru noneho ibyabo barabinyambura nsigara na gashuka kanjye kamwe ndatengurwa nambara jump ifite agapira akanze bakurura gutya nibura ngo gafate neza ye nshaka n'ingofero ndambara gushyuha biranga ndatengurwa bikomeye hanyuma urumva twaryamaga saa tatu n'igice saa yine saa tanu meze gutyo saa sita meze gutyo abandi barasinziriye saa saba meze gutyo nko mu masaha munani nibwo agatotsi kagize gutya karanyiba ndasinzira ariko nsinziriye mpita nimurirwa ahandi hantu ndongo sinasinzira ibyo gusinzira nyine ibitotsi by'umubiri ahubwo mpita mbona nk'umuryango ukinguye gutya ubwo ibyo njye nibyo ndeba imbere mpita mbona umuryango ukinguye gutya urimo mpita numva ijwi rivuga ngo urakaza neza ariko nta cyari ikijwi cyo cyazi kivuga nyine nk'ikijwi kibi wumva nk'icy'abadayimoni ndagije ninjiye ndebye nkabona nta muntu mbona ariko rwa rugi ubwo ruhise rwikinga ukinjira urugi rwahise rwikinga rumeze nka esanseri ninjiye urwo rwahise rwikinga mbese mbona ndakomanga ndasunika ngira gute bimeze bite ibi bintu mu gihe nkiri muri ayo ngayo ngiye kubona mbona igitero kinini kiranteye cyari urabona igikanka cy'amagufa y'umuntu niko byari bimeze ariko bifite ijisho rinini urabona inkura yize urabona ijisho ry'inka ukuntu riba ari rinini bifite amaso ameze nk'ay'inka amaso manini ni ukuvuga byo byari bisikeleto ari ibikanka ari amagufa ariko bifite amaso kandi nkabona ijisho nkabona kirareba ariko nkabona nta hantu ijisho riteretse noneho kandi nkabona bifite ibintu imiheto n'imyambi niba wararebye nka filime dokimentari z'abafilisitiya n'abisiraheli hari ibintu babaga bambaye gutya mu bitugu byabaga birimo imyambi n'imiheto nkabona birabifite bimeze gutyo mbona igitero kinini kabisa kiranteye kiraje nagezageje no kurambura amaso gutya ngo ndebe ko ngiheze sinakibona
Bona ni byinshi cyane ni byinshi. Bona ni kinini cyane. Hanyuma bigenda bite? Kiza kinsatira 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 mbona kiramfasha nyine. Muri uko kumfata ubwenge bomera nk'ubugiye. Hanyuma ngiye kubona mbona niba uzi sinze narabaye nko mu mibande nko mu cyaro nkana mu mibande hari ahantu bagomerera amazi kugira ngo bayuhize imyaka hakaba ibidendezi by'amazi yego nagiye kubona mbona bikigenda gutyo mbona icyabaga kiri ku ruhembe icyabaga kiri ku ruhembe kiyoboye ibyo cyabaga gifite inkota ndende kandi ibengerana ubwo urabona urugero uramutse uri nk'ahantu hejuru ku musozi urebamo nko munsi gutyo ukuntu nk'ahantu hasakaje amabati mashya ariko kuzuba rya saa munani ubona kutabasha kurebamo izuba rikumena amaso urumuri ruba rugukubitaho rugaruka iyo nkota yarabengeranaga kugera ku rwego narebagamo nkareba hirya sinabashaga kuyireba yarabengeranaga ku rwego ntabasha kuyirebamo noneho ngiye kubona mbona mbona kiraje icyo cya kiyongozi cyabaga kibiyoboye gikubitiye ya nkota hano ahangaha mu mara ubwo ni ibintu ndeba kirayigutera wo kirayintera mu mara amara ururaruto urarunene ibihaha imyishima inzagashya izinyamaso zizo munda iyo nkota izogogamo nyirebe hanyuma abavuga inyuma ko nabagameze ngo nabaga ndimo ndwana cyane kuko urumva umuntu yasiga ibimwirukankana ariko ntago siga ibikwirukankamo urumva nirukankaga nagiraga gusiga ibintu kandi ari binyirukamo bitashoboka ko mbisiga hanyuma rero ababaga babirebegeraga inyuma ngo wageragezaga kunyegera narakubitaga nkagusha ni ukuvuga ngo ubwo uri muri urwo rugamba abanyeshuri baraje baza ku rugamba nyine uko bimeze donc ni ukuvuga ngo jyewe ubuhamya mvuga ahanini mpagararaho cyane nibyo niboneraga imbere uko inyuma ibyo abantu bigaragara inyuma wenda abantu barahimba cyangwa bakagira gute ariko ibyo niboneraga imbere jyewe nibyo ntindaho cyane nagira nuko ubwo rero nkabona iyo nkota nkabona yogoza izo nyama zose nyireba yarangiza igahita kisohoramo isa n'amaraso nayo kora nkabona indiragutse ibaye ikidendezi kinini amaraso nkabona yuzuyemo nareba ku ruhande nkabona itable iriho utuntu tw'udusahane n'utudusahane duto turishwe isosi nkabona n'udusahane dutondekanye natwo tureture tugera nkaho hejuru hariya noneho nkunda kubivuga ndavuga ngo byigaburiraga gisirimu byarangiza buri kimwe kigafata kacyo gasahane kiyora muri ya maraso kimwe iyo amaraso ari mu nda yawe kandi ntumbaza aho byayoraga ndabonaga bimanuka munwa ariko ntumbaza aho byajyaga kuko ni ibikanka nyine byayoraga mu nda yawe amaraso byo bimwa biyora binywa kugeza igihe kandi buri kimwe cyose kikabikora kugeza igihe cya gitero gishiriye niyo mpamvu nakubwira ngitangira nkavuga ngo kuba mfite amakuru y'uko binywa byo byanyonsa amaraso warabyiboneye binywa byanyonkaga amaraso muri ubwo buryo noneho byarangiza kugira gutyo byandekura nkaba nshonje ku rwego rukomeye ubwo urumva iyo byandekuraga nararwanaga iyo ibiryo bitabonekaga narakubitaga nkagusha uwo ari we wese ubwo kandi iyo mvuga ibiryo ntabwo ari uturyo ni ibiryo ntabwo ari agasahani ntabwo ari iki washoboraga kwipevera nka kariya kabase bagarurira mu banyeshuri ni ibiryo njyewe biriya biryo narabiriye igihe kinini biriya biryo urabona iyi dishe iba muri segonderi tabu ukayipevera wenyine iyi dishe iba muri segonderi n'imboga zayo narabiryaga wakwegera nkagukubita umugeri ukabarara hariya nkabirya nkabimara hakaba n'ubwo numva ntahazi hanyuma nkasanga gestionnaire mu gikoni nkabanizana ibiryo cyangwa nkuseseke muri iyi muvero nawe ngucanishe muvero imbaraga z'abadayimoni ziriho kandi zirakora nariyaga ibiryo byinshi by'umurengera byinshi cyane ubujye mu mashimwe ngira niryo uko njya nkasigaza iyo murarariye nubwo naba ntahazi nshobora kwiyeranja nkasigaho n'udushyimbo tubiri ariyo abadayimoni ikimenyetso cy'uko rwose ntakiriya bya bindi mfite igifu nk'icy'abantu ariko ubundi hari igihe nagize igifu kitari cy'abantu kandi nkaba meze gutya nkaba ntabyibuha nkaba ndukomeze nyine ariko ni nk'ibintu byinshi kuko inyuma y'icyo kigo ahantu nigaga habaga umumama ucuruza amata hari igihe najyaga njyayo nsohotse nko mu ishuri ni ukuvuga ngo njye numvaga amajwi majwi akambwira ngo turashaka amata
bya bintu ari byo bikubwiye ari byo bimbwira ubwo ntumbaze ngo ndayakura he ariko ubwo nahita nshaka buryo ki aya mataboneka nkayabona ukayabona inyuma rero hacirizaga umumama amata y'ikivuguto n'inshyushyu nahise rimwe nagiyeho nirukanka mpageze mpita negura firigo mvana nkarindwe k'ikivuguto ndapfundura nterera ku munwa njugunye ifite hariya ndongera ndiruka nsubirayo umumama ntiyagira icyo akubwira noneho urumva nyine bitewe n'uko yari ameze gutyo bitewe n'uko yari ambonye se uyu mwana bigenze biti noneho akabona ngo yakarindwi ahita nkurikira aza nkurikira nawe yihuse yahise atuma umwana nawe ufite imbaraga zo kwiruka nyine ahita nkurikira yinjira mu kigo aravuga ati umwana umeze gutya aho umeze gutya na gutya ntibari bazi izina nyine anyweye amata ntatwishyuye aje yiruka ngo bandebe basanga ndi mu ishuri ndatushe kuko urumva nibyo byabaga binkoresha urumva nari ngarutse mu isi y'abantu noneho yego biti noneho abayobozi bati ni wowe usohotse ugiye kunywa amata yeso sinarindi hano sinarindi hano nabwo ndi kwiga n'abandi banyeshuri ati nasohotse mu kanya ngiye kuri toilette ibintu byo kunywa amata se jyewe atahubwo inzara imeze nabi ngo amata reka reka ati none ko ntabwo ariwe bafatiye hano ntabwo ariwe ugiye hano kwa mama Ruwanje ukajya kunywa amata warangiza ugasiga utishyuye reka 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 ntabwo ari jyewe mama Ruwanje akaza akavuga ati arayanyweye ati n'uyu niwe ikigo kikishyura ariko bategereza kuzabicunga ngo bakwifate babone nyine banyifatire bamenye ko ari byo koko ni ukuvuga ngo ntabwo byabayeho rimwe yahoraga aza kuba ntabwo byabayeho rimwe igihe byabishakiraga byarashaka ngo nshaka amata nicyo cyatumye ubwo abayobozi ntabwo ari icyo kunywa gusa n'ibyo kurya byarantegekaga turashaka ibi turashaka ifiriti itaboneka inshyi n'imigeri mugakubitwa bikagukubita ugakubita abandi banyeshuri ugakubita abandi bantu bari aho paka ifiriti ibonetse mu kigo ubwo bari bamaze kubimenyera ubwo nyine mu kigo ho byagenze bityo urumva ikigo ntabwo wateko z'umutekano muke gutyo ngo bakurikiraho kuko urumva babanje kugira ngo barebe niba ari byo kuko urumva nsubiye inyuma gato nari ntari nakubwira uburyo byaje kurangira ibyo gutengurwa kwa yambeho na kwa gusinzira n'uko gusinzira gutyo kubera kugenda gutyo naje guhubuka ku gitanda cyo hejuru nikubita hasi wararaga ku gitanda cyo hejuru nikubita hasi hanyuma nikubise hasi mba mvugije induru habagamo nagize amahirwe ngewe yo kuba mu bigo birimo abana basenga hanyuma abana bumva umuntu avugije induru interebutere z'amatara zabaga kwa animatere kuko yabaga kuri dorutwari mu cyumba cyabaga kuri dorutwari hanyuma yumvise umwana avugije induru abacanye amatara dorutwari yose biratse abanyeshuri bose barabyutse animatere baraje yumvise umuntu uvugije induru baramfashe baransohoka bajyanye muri infirimori hanyuma banjya kunsengera bakansengera abadayimoni bateye iri ni icumbi ryacu ku rufari afite imyaka ibiri bakakuvugiramo ati mwaba mutubwira iki se iri ni icumbi ryacu kuva afite imyaka ibiri ntacyo mwatubwira reka reka mbona dushinguruka no hejuru mwidutera n'isaseme urumva twarabyaye tugira abuzukuru abuzukuruza ubuvivi ubuvivure imyaka ishize umva twahagamye umuryango ni mugari iyi ni inzu yacu muratujyana muri hecumbi se mwatwe mutwereka muri decumbi bati nimusohoke mujye kwa satani ati kwa satani ati iri ni icumbi ryacu ntaho turi bujye aha hanyuma bivuga gutyo bashyira umwete wo kunsengera ariko bagira umwete wo kunsengera cyane baransengera rimwe twakunda gukora resemburema ya buri gitondo akaba korari yaririmbye iri buririmbe kubumva mu kigo habaga amakorari atandukanye bakatureka abadive abaki bose agakora riri buririmbe n'ijambo ry'imana mu minota 33 tukabona kujya mu ishuri rimwe rero urumva byari byabaye bibaye bimfashe muri amasaha 9 baransengera ndazanzamuka ubuzima buragaruka njya kuri isembo nitegura kujya mu ishuri nk'ibisanzwe mu gihe barimo baririmba basoje kuririmba biba noneho binkubise hasi kuri asembo mu kigo cy'abanyeshuri hafi 1000 biba binkubise hasi ya binkubite hasi bana yanjye we bahita banterura nibwo noneho diregiteri yabonye ko ibintu biri seriye bahita banterura abare kunterura banjyana ahantu baransengera ngarutsemo ntuje banshakira imodoka barambwira ngo ni ntahe hanyuma nzagende njye mu rugo ariko hakaba hari ikintu uwo mwanimateri wamperekeje hakaba hari ikintu ngo imana yamubwiye nawe yarasengaga yarasengaga ari umukristo ngo akavuga ngo hari ikintu imana yamubwiye kuko wageze mu rugo yabwiye papa na mama ngo imana yamubwiye hanasiravuga
nyine ni bo bakumva ni lenge ibintu bidashoboka kandi sivuga gute imana bigenda biti ati kuko ndabyibuka amagambo abiri yababwiye yarababwiye ngo uyu mwana nubwo mwagira miliyari ne mu buvuza mu bapfumu ntazakira ahubwo azapfa inzira yabyo nuko akizwa namwe mwese mugakizwa mukamusengera nibwo azakira akagira ubuzima niba atari ibyo ngibyo muwe mushaka isanduku kuko gupfa ko azapfa nyamu mujyana mu bapfumu ukagira gute so ubwo rero baranza ntabarantahana njya mu rugo animateri avuga gutyo none igitangaje byamfatiraga ku ishuri ariko n'abandi mu rugo nk'abandi muzima ntago byajya bigufatira mu rugo kuko ndabyibutsa natashye ari kuwa kane ngomba meze neza kuwa gatanu meze neza kuwa gatandatu ku cyumweru kuwa mbere kuwa kabiri ngera mu rugo ariko ntigiye ntacyo ndwaye ariko kemereka njye mu miti cyasubire ku ishuri kisigeze ndwaye iki uba iminsi ine maze hano nako hafi cyumweru maze hano ari ikibazo mwabonye ku rundi wa kane ba miti cyasubira ku ishuri muri iryo joro naransubiyemo ku ishuri biragaruka natakwa n'ibintu bitatu numva navuga wenda tukazagaruka mu kindi gice tugahiniraho wenda nkahinira kuri ibyo tukazasubukura wenda hanyuma niho nafatiwe n'ibintu bitatu bikomeye byanzonze mu buzima urumva nasubiyeyo ntangira na yambeho navuzeho n'ubundi uko byagenze kuko ntabwo yabaga n'imbeho iri inyuma yabaga iri imbere mu magufa ku buryo icyo gihe ho naratitiye bangera no kota muri muvero mu gikoni kandi umuriro uba uri kuri muvero mu gikoni uteye ubwoba bangera muri muvero kota ibyunzwe bigacushumuka ariko imbere imbeho ikakomeza ikakubera icyo hanyuma rero ngo barabihishurirwa ko ari abadayimoni abakwigwize oya abo bana bandi babaga baraho ngo bansengera baza kumenya ko ikibazo atari imbeho isanzwe ari abadayimoni bafata igihe cyo kunsengera kuko nashoboraga gutitira ntago bya nta kindi cyabikizaga keretse gusenga kuko urumva nyine byabaga ari bitero by'abo badayimoni icya kabiri nagiraga ikintu cyo gusinzira gusinzira nk'ubu tukaba turimo turavugana uyu munsi ndumva ni kuwa mbere ashaka gusinzira azakaguka nko kuwa kane kandi usinzira uri mu ishuri se aho naho ndi hose nyine aho byamfatiraga narasinziraga bakakwihorera hazakanguka nko kuwa nyine ukagira ni ibitotsi bisanzwe kuko nashoboraga kuba wenda tuvuga ngo dufite kwizi turi buyikore mu gitondo wenda kuwa kabiri mu gitondo azakanguka nko kuwa kane nta muntu ushobora kukubaza ngo se kusinziriye nta muntu ushobora kukubaza ngo kutajya mu ishuri numva nararyamye nabyo baje kubimenya nyuma nararyamaga hanyuma mu gitondo abandi animatera akaza kubabyutsa mu gitondo bakajya koga njyewe akaba ahubwo atanangezeho bitewe n'aho naryamaga rya atahageraga bikarangira umunsi ugashira bakaza kuza abahita ariko ishite ko tutamubonye mu ishuri noneho bikimeze gutyo hari abanyeshuri n'itsinda ry'abanyeshuri nyine bahise bajya batangira gukurikirana ubuzima bwanjye aho ndi hose tukaba turi kumwe batangira kunkurikirana gutyo hanyuma twa tutamubonye barangije baza kunshaka muri dorutwari basanga nitsimbye ahantu urumva nyine iminsi itatu yose umuntu asinziriye ari aho baramubuze ni ikibazo bazana byo kubimenya rero ko ari abadayimoni bakansengera mpaka nkangutse ni ukuvuga ngo ubwo wabaga umaze iyo minsi itatu usinziriye utarya utanywa utari no mu buriri bwawe aho byamfatiye naho iminsi itatu igashira nsinziriye nkagenda gutyo bagasenga mpaka ikindi kintu ubwo uretse gato ubwo iyo iyo minsi itatu yashiraga ugakanguka ikijyanye n'inzara byabaga bimeze bite ubwo nyine nakagwaga nshaka kurya ubwo nabaga babizi bakati tugiye gusenga ariko ibiryo biba biri naho ngaho nakangukaga nshaka kurya mpita ndya bakampa icyayi bakagira gute urumva igifu kimaze iminsi itatu nta kintu kikijyamo ahamaga gake k'icyayi amara akabanza agahambuka akarya dukeya gutyo ubuzima bugakomeza ariko bakamba hafi handi kandi urumva igihe cyarageze direkiteri arababwira ati rero uyu mwana umwe ajya aryama ku ruhande igihe cyarageze igitanda direkiteri aduha ikindi gitanda bakora igitanda mufatanye ibitanda bakoze igitanda kinini kimwe kitanageretse kiryamaho nk'abantu batatu
umwe akaryama hano nda akaryama hano ngenka baryama hagati kavuga ati rero uyu mwana mucunga ubuzima bwe atazaducika nijoro kuko ntago twamenya naho yagiye yego ebana ndagenda nkasinzira nkakanguka baza ariko basenze ibintu biragenda biranzonga ku rwego rukomeye nubwo ngo ubwo hari amakwizi bakoraga wowe udahari barakubuze bataza cyane n'ibizamini ahubwo ibizamini n'iki ariko urumva byo ibyo byariye by'ibizamini n'iki byo ndifuza kuzabivugaho mu gice kizakurikira tuzabigarukaho byo najyaga mbona nta kintu kiriho ku kizamini ari blank page kandi yanditseho tuzabivuga mu gice kizakurikira so noneho ikindi cya gatatu cyambagaho rero narayuraga urabona kwayura biterwa n'ibintu bibiri umuntu ashobora kuba ananiwe cyangwa ashonje ariko jyewe nashaka kwayura umuntu umwe ukagera aho undi ukagera hano hanyuma kugira ngo bikunde bagafata umunwa bagahuza kugira ngo batsindagira kandi bagatsindagira basenga kugira ngo hongere hasubirane warayuraga ugaherayo bigaherayo hanyuma kugira ngo bikunde rero bagatsindagira gutya aba bagatsindagira basenga ibintu bikongera bikagira bagiye bagiraga gutya nk'irya nk'ururimi nahoranaga ibisebe ku rurimi kubera iyo mpamvu kuko buriya ntago erega amashuri yacu igice cyo hasi nicyo gikora gusa icyo hejuru ntago kijya kimuvinga nyine birumve uko biri ibintu byajemo izindi mbaraga umuntu umwe sinzi uko azamuka n'undi ukamanuka gurya bakagerageza uburyo bwose bashobora guhuza kugira ngo ibintu byongere bikubire mu buryo bushoboka tubyambayeho bizonga ubuzima bwanjye ku rwego rukomeye bizonga ubuzima bwanjye ku rwego rukomeye ariko akansengera akagira n'ikimana ibivugaho akabwira ko nzakira ntacyo nzaba kuko rwose ku iherezo wenda tuzabibona tubisoza ariko nakize nta n'igicunshu nanyweye n'amasengesho n'umuravumba nanyweye n'amasengesho gusa wenda tugana ku musozo ejide nyemerera tugane ku musozo kubera ko wa magani tuzagaruka ku gice cya kabiri cy'iki kiganiro cy'ubu buhamya bwawe waje kumenya ryari ko nyogosenge ariwe wari warakuruze waje kumenya ryari ko wenda wambwiye ko hari abana bagusengeraga ku ishuri ibidayimoni bikakuvugiramo bikababwira ko uri igicumbi cyabyo kuva ufite imyaka ibiri ese papa wawe yari azi icyo kintu cyangwa nawe yari ari aho ngaho atazi iyo biva nawe nta makuru yari afite kuko urumva ibintu byakorewe mu rwihisho kandi buriya navuze ku gice kimwe cy'amasenge gusa ntabwo ari wabigizemo uruhare gusa kuko n'abandi nyine na ba data wacu bo wenda ntabwo nabivuzeho bagiye bakora n'ibindi bintu biremereye tuzagarukaho imbere gatoya ariko nashatse kuvuga kuri masenge gusa ariko uburozi bwari uburozi buhuriranye buvuye ahantu navuga ngo hatandukanye ryari itsinda ry'abantu ryampagurukiye ryo mu muryango ry'umuryango ryampagurukiye ariko bo bari bazi iryo banga ryagize bo bari babizi bo bari babizi ariko papa nyine we ntabwo yari azi ibyabaye kuko urumva cyane cyane ko yari yarasuzuguye arahezwa aramuca mu muryango ubwo ibyakurikiyeho ntabwo abizi so dusoza rero reka tuvuge ijambo ry'imana aho iminota mikeya iyo usomye igitabo cya Ezira igice cy'umunani umurongo wa 21 ariko wenda n'uwa kabiri niwo nshaka uravuga ngo kuko nagize isoni zo gusaba umwami umutwe w'ingabo zaba zigendera ku mafarashi ngo zitugende imbere ngo zidushakire inzira kuko amaboko y'imana yacu ari kuba yishaka ngo ibagirire neza ariko kandi n'ayo maboko ari kuba yireka bose ndashaka kuvuga iki ahangaha nubwo umuntu yanyura mu buzima bukomeye nubwo byagenda bite cyari igihe Ezira yavaga mu bunyage n'abandi bantu bari baranyazwe n'umwami wa Babuloni hanyuma Ezira agira igihe cyo kubwiriza umwami w'iyo babaga amubwira imbaraga z'Imana amubwira imikorere y'Imana amubwira ubushobozi bw'Imana hanyuma rero mu gutahuka umwami kuri avuze ngo nibatahe urumva ahantu bagombaga kunyura uko biri abanzi baba bamenye ko batashye bagombaga kubatega kugira ngo babagirire nabi ariko kubera umwami yari yarabwiwe ko Imana yabo biringiye ifite imbaraga aravuga ngo ntabwo nshobora kubwira umwami ngo nampe umutwe w'ingabo n'iki ngo bigende imbere ngo biturwanire no Ezira aramubwira ngo amaboko y'Imana yacu
afite imbaraga ari ku bantu bose bayishaka ngo Imana ibagirire neza hanyuma baraza bajya muri urwo rugendo birava ngo baraza bagera ku kageze gitwa ahaf babura inzira babunzira aho kunyura abari kumwe na Ezira barambwiye batari ko ibisi byo twakubwiraga iyo ubwira umwami akaduhinga bo akagira gute aravuga ngo Imana yacu ifite imbaraga mureke dusenge bibiri iravuga ngo biyiriza ubusa kuri ako kageze kitwa ahaf hanyuma Imana ibashakira inzira baratambuka rero Imana ifite imbaraga ifite n'ubushobozi bwo guca inzira no kubeshaho ibyo abantu babona ko bitabaho Imana ifite ubushobozi buzura n'ibyari byapfuye abantu babona byari bagiranye babona bitazashoboka ariko Imana ifite ubushobozi bubeshaho kuko yibwa iravuga ngo niyo yica igakiza niyivana ku cyavu kwicazanya n'ibikomangoma mbese muri ibyo byose muri ubwo buhamya bwanjye byose nabonye Imana kandi mbona Imana ingirira neza mbona Imana izura ubuzima bwanjye kuko muri iyo myaka yose navuze umutima wanjye urumva wabaga ikuzimu ariko mbona Imana igarura umutima wanjye ubwenge busubira ku gihe mbona umuntu uri normal mbona umuntu ufite ubwenge mbona umuntu ushobora kumenya ngo bwakeye bwije ubundi hari igihe nabayeho bitameze bityo ariko kubera imbaraga z'Imana zivana umuntu mu rupfu zikamuha ubuzima bigenda bityo ubwo rero ndashima Imana cyane yakoze ibyo ngibyo ndumva twasoza dusenga Imana dushimira Imana yakoze imirimo Mana turagushimiye mu izina rya Yesu uri Imana ikomeye uri Imana igira neza turagushimiye uburyo wabanye natwe ukaturwanirira gushimiye uburyo wabanye nanjye muri uru rugendo mwami rw'ubuhamya rw'ubuzima bwanjye uburyo wandwanira ukangirira neza kandi impamvu mwami mbizanye kubisangiza bene data ni ukugira ngo nabo bumve ko hari Imana ishobora byose bumve ko hari Imana ikora bumve ko hari Imana yimuriye ahantu umuntu ikamujyana ahandi rero Uwiteka Imana igira neza ndakwinginze kugira ngo mwami Uwiteka bazakurikira iki kiganiro bose bakumva imbaraga z'Imana bizagira hano bibavana bigire naho bibageza kubwo ubuntu bwawe kubwo urukundo rwawe utabara abantu bawe ubagirire neza kuko amaboko yawe ari kuba gushaka bose ngo bagirire neza izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu amen urakoze cyane je Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kwagure ikongerera amavuta iguhe n'ubushobozi bwo kugira ngo ukomeze usangize abantu ubuhamya bwawe ukomeze ubasengere usengere abantu wenda mu gice cya kabiri iki kiganiro cyacu tuzagira umwanya uhagije wo kuganira kuri ibyo ngibyo byose tutigeze tuvugaho utugereza aho waje gukirizwa tumenye n'umuryango aho uhagaze uyu munsi reka tugushimire rero wakoze cyane tunashimire buri muntu wese wabanye natwe kuva iki kiganiro gitangira kugera gisoje tubararikiriye kuzakurikira igice cya kabiri iki kiganiro kandi mukomeze no kunogerwa na gahunda za The Choice tugenda tubagezaho ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho byaba iby'imyidagaduro byaba iby'ubufasha gufasha abantu twebwe turi entertaining turi educating tukaninforming tubagezaho amakuru agiye atandukanye njye nari Jay Mubera mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro byacu The Choice Live.